Ukeneye umwuka wera muri iyi minsi wadufasha mu rugendo watangiye ngwino nawe uhabwe umugisha umwuka wera Kristo yawusezeraniye itorero rye dukeneye umwuka wera wadufasha mu rugendo umwuka wera niyo mpumeko y'ubugingo kamwene muntu wakiriye ayo mahirwe ajya asa na Kristo umwuka wera niyo mpumeko y'ubugingo kamwene muntu wakiriye ayo mahirwe ajya asa na Kristo umwuka wera niyo mpumeko y'ubugingo kamwene muntu wakiriye ayo mahirwe ajya asa na Kristo umwuka wera niyo mpumeko y'ubugingo kamwene muntu wakiriye ayo mahirwe ajya asa na Kristo umwuka wera niyo mpumeko y'ubugingo kamwene muntu wakiriye ayo mahirwe ajya asa na Kristo umwuka wera niyo mpumeko y'ubugingo kamwene muntu wakiriye ayo mahirwe ajya asa na Kristo ajya asa na Kristo.